neza abakunzi b'ikiganiro Intsinzi mu buzima, ni iby'agaciro kandi n'ibyishimo kongera guhura namwe. Nanjye ndi Salama Niyonsenga, maze kubategura urusobe rw'ubutumwa bwuzuyemo inama zubaka ku nsanganyamatsiko ikomeye kandi ifite uruhare runini mu buzima bwa buri munsi. Iyo nsanganyamatsiko nta yindi, ni amakosa 5 ukwiye kwirinda buri gitondo ukibyuka. Umunsi mushya ni amahirwe mashya. Uko utangiye umunsi wawe bigira uruhare runini mu musaruro wawe w'uwo munsi. Uko wumva umubiri wawe umeze, ibitekerezo byawe ndetse n'imibanire yawe n'abandi. Niyo mpamvu bikenewe cyane kwitondera ibyo ukora mu minota ya mbere ukibyuka. Hari amakosa 5 abantu benshi bakora batazi ko ariyo abangamira intambwe yabo ya buri munsi. Iyi nyandiko igamije rero kukwereka ayo makosa n'impamvu ari ikibazo, ndetse n'inama n'uko wayasimbuka kugira ngo ubyuke neza, utere imbere mu bikorwa byawe byose kandi urusheho kugera ku ntsinzi mu buzima bwawe. Twihuse rero, icya mbere ukwiye gukora, ukwiye kwirinda kudategura umunsi wawe neza cyangwa gutangira umunsi nta ntego n'imigambi bifatika ufite. Benshi dukanguka tugahita twinjira mu bikorwa tudafite gahunda, ntidufate umwanya wo kwitekereza ku byo tugiye gukora cyangwa ku byo twateguye uwo munsi turi bukore. Ibyo byose bituma utabasha gusohoza inshingano yawe uko bikwiriye cyangwa uko wabiteguye, cyangwa ngo ugere ku kintu runaka cyawe cyanyacyo cy'uwo munsi. Ingaruka zo kudategura umunsi wawe bigira ingaruka zikomeye, arizo tugiye kurebera hamwe. Ni urujijo n'akavuyo mu bitekerereze, gusesagura igihe cyawe, umusaruro muke mu byo wari wiyemeje gukora cyangwa mu byo wari wateguye. Inama rero, fata iminota 5 cyangwa 10 ukibyuka, wandike cyangwa utekereze ku byo ugiye gukora uwo munsi. Shyiraho intego 2 cyangwa 3 cyane wiyemeje gukora uwo munsi z'ingenzi. Koresha ikayi cyangwa application mu gukurikirana ibyo wagezeho cyangwa mu byo umaze kugeraho. Icya kabiri rero, kwihutira gufata telefone cyangwa gukanguka ugahita ureba muri telefone. Nakamenyera abantu benshi bagize gukanguka bagahita bafata telefone bakajya ku mbuga zitandukanye nka WhatsApp cyangwa kujya kureba kuri email. Ibi bihita bihungabanya ituze n'umutuzo wari ukwiye kugira mu gitondo. Ingaruka rero zibi bitera stress cyane cyangwa akavuyo k'amarangamutima utari ukwiye kugira muri icyo gitondo. Bigira ingaruka mu mitekerereze yawe n'uko utangira umunsi wawe. Bituma uhita usimbuka ibindi by'ingenzi wakabaye ukora, nk'amasengesho, siporo cyangwa ifunguro ryiza rya mu gitondo. Inama rero, gerageza kutareba muri telefone mbere y'iminota 30 cyangwa 60 ukibyuka. Koresha mu masaha ya mbere ku bintu bifatika, kwitekerezaho, gutekereza imyitozo ngororamubiri, gusoma ijambo ry'Imana, gutegura ibiribwa byiza bifasha umubiri wawe. Shyira telefone kure yawe igihe uryamye. Icya gatatu rero, kudafata ifunguro rya mu gitondo. Guhorera ubusa cyangwa kudafata ibiryo byuzuyemo intungamubiri bigufasha. Hari abantu bajya mu kazi cyangwa ku ishuri batagize icyo bafata, abandi bakarya ibintu bidafite akamaro, bifite isukari nyinshi cyangwa ibiribwa bifite ingaruka ku mubiri wabo. Ibi bitera ingaruka arizo zizi tugiye kureba: kugira intege nke mu gitondo, kunanirwa kwibanda ku byo wari gukora, kubyimba igifu cyangwa kugira ibibazo mu nda n'ikibazo cy'inzara. Inama rero, fata ifunguro rigizwe n'intungamubiri zinyuranye, harimo imbuto, ibinyampeke, amavuta meza nka elayo, amata, ibiribwa birimo fibre. Gerageza gufungura mbere y'isaha 1 nyuma ugikanguka, cyangwa umaze gukanguka nyuma y'isaha 1 niba ugomba wemerewe kugira ikintu ufata cy'ikiribwa. Kora gahunda y'ibyo uzajya uteka buri gitondo, wirinde kwihutira ibitarimo akamaro cyangwa bidafite intungamubiri. Icya kane rero, ni ukwititaho mu mubiri w'ubuzima bwawe cyangwa mu mutwe. Kwibagirwa imyitozo ngororamubiri. Imyitozo ngororamubiri cyangwa siporo ni ingenzi cyane mu gitondo, kuko ituma umubiri ubyuka umeze neza cyangwa umubiri umera neza. Utuma amaraso atembera neza mu mubiri, akongera ibyishimo. Kudatekereza ku buzima bwawe bw'imbere, kubyuka ugahita winjira mu bikorwa utitaye cyangwa udafashe umwanya wo gutekereza ku buzima bwawe cyangwa kugaragaza ishimwe, bibangamira iterambere rihamye.
Inama rero, kora imyitozo byibura iminota 5 kuri 15 buri gitondo, fata akanya gato utekereze ku byo ishimwe Imana yagukoreye, ubyerekeze ku bitekerezo byawe byiza. Gerageza meditation cyangwa amasengesho ya buri gitondo. Icya gatanu rero, tangira umunsi mu marangamutima mabi bituma uguma hasi ntacyo ugeraho. Rero umunsi wawe, irinde gutangira umunsi wawe mu marangamutima mabi, kwicira urubanza cyangwa gutangira wiganyira. Hari abantu bakanguka bakumva ntacyo bashoboye, bumva nta kintu kizageraho ku buzima bwabo cy'ingenzi cyangwa kizima. Ibi bikurura imyitwarire mibi kandi bikangiza icyizere mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ingaruka z'ibi rero, kwiyanga, kwiheba, kwiganyira, kunanirwa gufata ibyemezo, kunanirwa kwishimira intambwe wagezeho. Inama rero, tangira umunsi wavuga amagambo akomeye yo kwihesha agaciro. Irinde gutekereza cyane ku bibazo, ahubwo ushyire imbaraga ku bisubizo. Menya uko buri munsi ari amahirwe yo kongera gutangira aho wacitse intege cyangwa wacikirije. Umwanzuro rero, bavandimwe, uko umunsi wawe utangiye bifite imbaraga zidasanzwe ku buzima bwawe. Iyo wirinze amakosa mu gitondo twarebeye hejuru, uba uhaye amahirwe yo kubaho neza, gutera imbere no kugira umusaruro urambye. Amakosa rero twaganiriye arimo kutagira gahunda, kwihutira gukoresha telefone mu gitondo, kudafata ifunguro, kwibagirwa kwiyitaho no kudatangira umunsi wawe mu marangamutima mabi. Ugomba kwibuka ko buri gitondo ari nka paje nshya mu gitabo cy'ubuzima bwawe. Ni wowe uhitamo uko uyandikaho. Ujye uhora wibuka ko intsinzi yawe itangira mu buryo ubyuka cyangwa mu ntego zawe uri bufate buri gitondo cyangwa kuri uwo munsi. Murakoze kubana natwe, mwari kumwe nanjye Salama Niyonsenga. Dukomeze kuganira kenshi ku byubaka ubuzima. Tuzasubira ubutaha, tuzarebera hamwe insanganyamatsiko yubaka inzira zirindwi z'ubwiyunge n'umunezero. Mwari kumwe nanjye rero, amahoro y'Imana nabane namwe mu marangamutima. Muharanire gutera imbere ndetse tugera no ku ntsinzi. Mwirirweho.